Twereje amakarama yihanganye kabisa amakarama nari nzi kari isukuri narebye nkumva ndababaye cyane nibaza impamvu munywereje amakarama bikuriye ntabwo wabura kubabara pe
ariko ubutane se ko muzanyereza amakara meza cyangwa nzaze kuri depo nzagureba amakara y'abantu cyabisa oya nzabyemeye ko nje kuri depo nyirebera ba nakibaza kwa turi kuri mutare ka tube tugiye naye naringiza no kuri pake y'igitikabira subire ku depo naho bundi itamukuru biratinda nirihera naho bundi gaso eh daruza kugera muri wa murima rero daraho utuntu twasigaye zakora ko adutunganya nanjye kangere hano yafara umuntu waruma magaye mbonye ndi bukererwaho gatanye na bita bituma mvuga yoko uragera mu murimo kaza kunkorera twatoro sana kibazo papa ugenda rwiza kwiteho nanjye reka ngera na ruguru hari umuntu mpamagaye kwa telefone eh papa wa uronke yego muhungu wa irati tanirira ubu ni bwo ndumva kuko ni yandeze birango Vosa na wama Ako kwa mbi kwa sile kanje kwa Kusuzara hali kwa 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 Neza neza Kwa neki Kwa mwana uenjira Kwa neki Uru kwa neki Ego Kwa mbi kwa zio sige mko Mama, ndabona kasere bamwije murima nanjye ngiye gusura inshuti. Cyakoze se gutaha kare nyine siko adataha agasanga udahari. Kuko nawe urabizi nitwamukira. Ego mama, ndataha kare. Ako nyine ubwire gasere nava murima byose abikore. Kuko nge nta kintu na kimwe nkoze. Pfa gutaha kare gusa. Ego mama. Masaha ageze n'ikirere kimeze nabi burya kuva mu ndabana musije niko kugira nshemereka yitanga Ucesa bugufi abishira hejuru Mama Mama Kumva na barimo reka ninjire Anze ndakubwiye ngo ugiye kubura hariya mu nzu woze amasahani Unamese nira myenda. Urukonye umva neza? Nasi mama Claudine yagiye. Kwa mwana wasigaye shibaguza. Claudine n'umukozi wawe? Nasi mama si umukobwa. Singaje mvuga ngo herane nawe magambo. Urukonye umva neza? Ndabyumva. Mva. Cishikano gawe gende. Hadi mugenge kujyaye. Kajye gusura wa mukore w'icyanya. Yanjye. Kambanze nkije ku Jururu kumburu rachanga Kuti sabu gufi Alisira kujuru Yesu we Dasho Kumina sandri Jinone Kuti nisi agi Nago nziyo ni umonga ni korodini Mose na wahashi Nenaga hajini nisi nangire kujuru kubwa Akoze uranduhuye kumesa koza amasahani kumesa no koza amasahani Okay gusa nyine ukamwe mufasha Ah
Oya gucya nukujabagura korodina ni uje kubura gucya atari kubagara nakira ari gukura ariko kandi naga ari byiza. Se tuzaba muri parike. Cyitwaye. Ariko naga ari byiza. Korodi amakuru se. Naga ari byiza se. Ah, korodina ni ko tumutunze kuya none we na mama gahenyitwa. Windy, ndagukunda ma baby. Erega ndabavu ndani yo kwangu. Sandra ko wanyanze ntabwo kimvugisha. Sena urasetse. Busuro mbanje nakwanga. Sinza. Nago mbinzi mbambo na sinzi. Ucanga ha mu rugo nano kumvugisha. Umutima gwanje ma. Gaso. Ndakumva. Urukundo ngukunda. Ntabwo twihanganira ubuzima bubayemo ahangaha. Nsigaye mpora mbabaye. Kuko iyo mbonye uvunika ahangaha, nanjye mu bwanjye numva ndimo kuvunika. Gusa ntacyo nakora. Kuba ku isi ni ukwishima ndetse no kubabara. Sandrine, ibyo ntibijya byirirwa bikujyana kure. Icy'ibanze ni uko unzirikana. Kuba waranshimiye ni uko ndi nawe ubuzima mbayemo igihe kizagera. Uhinduke nago. Nago twaremeye kuba muri ubu buzima bumeze gutya. Se warwaye ibiki? Nibibazo dore umuntu asigaye arwara nabone n'umwanya kujya kwa muganga. Cyangwa ni njonogo baguhaye. Oja. Izo njonogo nazo. Kambe. Nushigikiye. N'umukunzi. Ariko ntukanye bubonye. Se gashe. Uwe. Urumva mu mubiri bumeze gutya. Ndumva ubu ngubu ukuntu mpagaze mu mubiri nta kibazo meze neza. Mbese muri make iyo turi kumwe mba numva nta kibazo mfite. Ariko izi saha Sandrine ndi kumva mama yagumye iyo yagiye Claudine agaherayo none nabi iwanyu bashaka bagahera ku rusengero. Tukibera mu buzima mama kaza mama wa Claudine bakapfa. Oya da ntanivuge. Yesu. Kuyesu bita kakanya se. Nakora uko ndari kuba barakwanga. Uzi buryo nsigaye mbanga. Oya nukabange birani biremwa by'Imana ubwo niyo miti ba yabi miti ma yabi riho mukushi. Naga si papa kari umuntu mwiza. Gusa nyine wagiye gukubitisha amenyo yana ntabwo nshaka kuzanjye na ufite ibihanga. Ko mukunzi naye nuga kabye nabi byo bido. Zabagira kumenyo gute. Arufite mama arakarishye. None ubu ngubu umwutsi amenyo ntabwo wahita unyanga. Ya niyo wavamwe amenyo yose ugasigarira ibihanga gusa nkuko wavutse njye ntabwo mbuza ngo ukunze. Turakundana nkuko utabibona. Njye ndabibona kukurusha ahubwo. Uburyo mukunda. Kakanya se. None se mama tsanzanga cyangwa shaka wangupitira mu maso yawe. Mama nawe hari nyina ashobora kuza dore kwaza nk'icyo ntaza ziri kwirukanga uzi ko ngiyaza n'ibyo mu rugo igatigita. Kumutinya kundusha kandi ari nge tubana. Nagasomva nyina ari mu kumbi ari ko ndakubonye. Sa ndabamubarira ni minota imwe basubira. Ejo bundi mwarimu ntiyakigishije uri kumva barasubiza ngicyo nahita mubwira indandari ndanda bisobanuye indamu ruhara. Sandra bino bicucu ndabyishe mana we
Mana, wembuzi hono, wembuzi.